ariko nagira ngo nkubwire ngo garukira uwiteka na warakugarukira shuti y'umusaraba. Iki cyorezo cyatugendereye coronavirus hari harimo uburyo waba warasubiye inyuma watakaje akazi urangije utakaza ibyiringiro gahinda kakubanye kenshi wariganyiriye wibajije imana yaguhamagaye ariko garukira imana reka kuyihisha reka garukiraho nta bwihisho buri kwa satani bwihisho dufite ni ku mana abantu bashatse aho bihisha barahabura barahabura bakisha mu bihanamanga namwe murahazi burya ari habi mu bihanamanga hantu hataba abantu hantu habi cyane ngo barihisha bihisha abamidiyani kuko bari bararetse Uwiteka ariko mu gihe bemeye kugarukira Uwiteka Uwiteka nawe arabagarukiye bumva vuba babatumaho umuhanuzi Yesu atugirire neza kandi adufashe Mana y'amahoro tube bugufi kandi dushingire ibendera ryo kunesha ashimira Imana cyane Amen Mana yagiye tuba hafi bene data yagiye dufasha mu makuba no mu byago babajwe nuko abantu bongeye gutakaza ibyiringiro mana ngo igira neza abisiraheli dusomye mu gitabo cyo kuva mwagiye musoma uburyo bagiye bagendana n'imana mana igenda ibafasha ibarinda ibarindira mu buretwa kwa farawo ahantu babumbaga amatafari badahembwa batagira bate ngo bakabyara bagakora uburetwa bavunika abana b'abahungu rimwe na rimwe ngo bakicwa imana ibarindirayo ariko irabasezeranye ihamagara mose imuhamagara ngo naze imutuma imuhamagara yarageze kwa se sinzokubigenza ndabashuhuje bene data imana ibahe umugisha cyane nari maze iminsi ntagera ku TV nzaramya TV 250 ariko nagarutse nongeye gushimira imana yabarenze nanjye ikandinda twese ikaturinda muri ibi bihe bitoroshye bikomeye bihe bikomereye isi bikomereye igihugu cyacu cy'u Rwanda bw'iki cyorezo cya coronavirus ariko turashimira Imana cyane ko Imana iturinze Imana yo mu ijuru ishimwe cyane ngarutse mfite ijambo ry'Imana cyangwa se ubutumwa numva bumbaye mu mutima numva nabasangiza munyemerere buri wese abe maso kandi asenge muri iki gihe gikomeye cyane Reka dusome ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cyo kuva dusome urugendo rw'Abisiraheli uburyo babanye n'Imana Imana ikabagirira neza ikaza kubarengera ikabafasha Yesu atugirire neza cyane turebe ijambo ry'Imana mu kuva ibice byabo 15 murongo wa 20 Ramango kandi Miriamu muhanuzi kazi mushiki wa Aroni ajyana ishako abagore bose barasohoka bamukurikira bafite amashako babyina Miriamu akabikiriza ati muririmbire Uwiteka kuko yanesheje bitangaje ifarashi nuwo ihetse yabiroshye mu nyanja Imana itugirire neza cyane nawe ku buzima bwawe hari ibyo Uwiteka yagiye gukorera hari ibyo yaroshye mu nyanja byari bigoye byari bikomeye ariko Imana irangije irakurindi kugirira neza igenda igufasha Uwiteka yagize neza cyane turamushima musome mu bacamanza abacamanza ibice 6 umurongo wa mbere Abisiraheli bakora ibyangwa n'Uwiteka Uwiteka abahana mu maboko y'abamidiyani imyaka 7 nuko abamidiyani banesha Abisiraheli batera Abisiraheli gushakaho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi
no mu mavumo no mu bihome kandi abisiraheli barangizaga kubiba abamidiyani bakazamukana n'abamereki n'abiburasirazuba bakabatera bakagandikayo bagasiribanga imyaka yabo kugeza igaza ntibabasigire na ruminja naho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu bisiraheli bazamukanaga n'amatungo yabo n'amahema yabo basa n'amarumbo n'amarumbo y'inzige ubwabo n'ingamiya zabo ntibyagiraga umubare bazanwaga no kurimbura icyo gihugu nuko abisiraheli bariheba cyane kubw'abamidiyani baherako batakambira Uwiteka Imana itugirire neza cyane. Ndumva iri jambo uyu munsi nshaka kubasangiza Imana yampaye navango garukira Uwiteka nawe arakugarukira nshuti yanjye. Haleluya. Amen. Hari ibintu bigiye binaniza abagenzi mu rugendo bigatuma umuntu acogora. Aba ni Abisiraheli. Abisiraheli ngo bigeze gusubira inyuma, basubira inyuma cyane muri iki gihe cy'abamidiyani ngo barangije barabahagurukira barabarwanya bakabiba. Byatewe n'iki? Byatewe no gusubira inyuma kw'Abisiraheli, basubira inyuma bagomera Uwiteka, banga kumusenga. Imana yarababujije irababwira iti nyaboneka nimukayoboke imana z'Abamori bene iki gihugu. Imana ibumvisha ko bakwiye kuyoboka ariko ntibayoboka Imana, basubira inyuma. Imana irangije irababara irabacyaha, ibateza abanzi babo ibyabatinyaga birabatinyuka. Yo Imana yo mu ijuru idutabare bene data, mwirinde gusubira inyuma. Inyuma ni habi, inyuma ni habi, inyuma ni habi, garukira Imana nawe irakugarukira. Abisiraheli bageze ubwo bababara cyane, bashaka kwihisha barahabura, bajya mu mavumo mu bihanamanga hantu habi, bashaka ahantu ho kwihisha ariko biranga ngo bajyaga babiba, bamara kubiba ngo bakaza mona biburasirazuba ngo bakaza bakaribata imyaka yabo ntibabasigire na ruminja. Imana ibahana imyaka irindwi. Imana irangije irabyemera kugwa gusubira inyuma kw'Abisiraheli. Imana itugirire neza bene data. Sinzi ibintu byatumye usubira inyuma, kareka Imana kandi yari yarakugiriye icyizere kaguhamagara ngo uyikorere, ariko wasubiye inyuma, watinyutse ibyo watinyaga usubira mu byaha. Ariko nagira ngo nkubwire ngo garukira Uwiteka nawe arakugarukira, nshuti y'umusaraba. Iki cyorezo cyatugendereye corona virus, hari harimo uburyo waba warasubiye inyuma, watakaje akazi, urangije utakaza ibyiringiro, gahinda kakubanye kenshi, wariganyiriye, wibajije Imana yaguhamagaye. Ariko garukira Imana, reka kuyihisha, reka garukiraho. Nta bwihisho buri kwa Satani, ubwihisho dufite ni ku Mana. Abantu bashatse aho bihisha barahabura, barahabura bakihisha mu bihanamanga. Namwe murahazi uburyo ari habi mu bihanamanga, hantu hataba abantu, ahantu habi cyane ngo barihisha bihisha Abamidiyani kuko bari bararetse Uwiteka. Ariko mu gihe bemeye kugarukira Uwiteka, Uwiteka nawe arabagarukiye mu mbavuba, babatumaho umuhanuzi. Yesu atugirire neza kandi adufashe. Imana y'amahoro tuwe bugufi kandi dushingire ibendera ryo kunesha. Ashimira Imana cyane. Amen. Imana yagiye tuba hafi bene data, yagiye dufasha mu makuba no mu byago. Babajwe nuko abantu bongeye gutakaza ibyiringiro. Imana ngo igira neza Abisiraheli. Dusomye mu gitabo cyo kuva, mwagiye musoma uburyo bagiye bagendana n'Imana. Imana igenda ibafasha, ibarinda, ibarindira mu buretwa kwa Farawo, ahantu babumbaga amatafari
bahembwa batagira bate ngo bakabyara bagakora uburetwa bavunika abana b'abahungu rimwe na rimwe ngo bakicwa Imana ibarindirayo ariko irabasezeranye ihamagara Mose muhamagara ngo naze imutuma imuhamagara yarageze kwa sebukwe Yetiro izo ni inkuru muzi abasoma Bibiliya irangije iramuhamagara yatsi igihuru kiraka mu muriro mwinshi arangije ngo atambika agiye kureba iryo shyana reba ibyo uwo muriro wake igihuru n'igikongoke ariko Uwiteka arangije aramubwira ngo kweturi inkweto zawe kuko aho ugeze arahera Imana irangije imubwira ko igiye kumutuma irangije iramutuma ariko yaramubajije ngo mbese ayibaza ati nzagenda mvuga ngo iki Imana iramubwira ngo uzagenda uvuga ngo nduwo ndiwe mbede shakita ndiwe abantu mwewe Imana ishimwe cyane turashimira Imana kwa yaturokoye urupfu rukomeye n'ubundi kandi izakomeza kuturokora bene data dusomye ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba mbere ibice n'umurongo wa 20 hagiye havuga ku bwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ubwami bw'Imana ni ubw'imbaraga Yesu adufashe kandi atugirire neza ubwami bw'Imana si ukuvuga ubwami bw'Imana si kumunwa ahubwo ubwami bw'Imana ni ugushyira mu bikorwa iby'iryo jambo ntabwo ari ubw'amagambo ahubwo ni ubw'intwarane ni ubw'intwari ni ubw'imbaraga Yesu atugirire neza kandi adufashe cyane aredekita nibwo esha era mana tabara ubwoko bwawe kuko bwasubiye inyuma abantu basubiye inyuma batinyuka ibyo bari baratinye bamwe na bamwe basubiye mu busambanyi abandi basubira mu bujura abandi bakora ibyangwa n'Uwiteka nzangano zabaye nyinshi amashyari yarateye ariko nyabuneka Imana nugarukira Imana nayo irakugarukira Yesu adufashe kandi atugirire neza atwiteho aturengere cyane abana b'Isiraheli babwirwaga ariko nitwebwe uyu munsi tubwirwa ese ku bwami bw'Imana atari ubw'amagambo ubwami bw'Imana akaba ari ubw'imbaraga wakwambaye imbaraga mwene data kongera ugasubira ku iriba ukavoma birashoboka ko uzumva ubutumwa utarajya gusenga cyangwa utaramenya Imana ariko birakwiriye kugira ngo ukizwe ntawe kwihisha muri iyi si nta mahoro ahari ni kuwiteka avuga Yesu natugirire neza cyane garukira Uwiteka nawe arakugarukira Imana itugirire neza cyane haleluya Imana idufashe iyo usomye ku 9 abacamanza haramangwa nuko mbakiza amaboko yo Yesu adufashe cyane y'abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga Yesu adufashe ngo mbirukane imbere yanyu ngo mbaha igihugu cyose ndababwira nti ndi Uwiteka Imana yanyu mwe kubaha Imana z'abamori uyu ni Uwiteka Imana Yesu adufashe cyane iyi ni Imana nyirizina yibwirira Abisiraheli irababwira ati nimwibuke amaboko nabakijije mwibuke uburyo nirukanye ababisha imbere yanyu nimwibuke none ati niki cyatumye muyoboka Imana z'abamori ese nta bigirwamana wimitse mu mutima wawe ukimura Imana yewe mwana w'umukobwa wimitse ibiki niki cyatumye utatira igihango ugakora ikizira ukagwa mu cyaha ugacumura Uwiteka Uwiteka yarabibonye kandi yarababaye Abisiraheli bambuka inyanja Bibiliya yatubwiye mushiki wa Aroni uyu Miriyamu ngo n'abagore bose icyo gihe ni igihe bari bamaze kwambuka bageze hakurya atera indirimbo ni Mose wayiririmbye ariko ngo uyu Miriyamu n'abadamu bose ngo bakajya baririmba Miriyamu akikiriza aravuga ngo ifarashi n'uwihetse Uwiteka yabiroshye mu nyanja aravuga ati nimushime Uwiteka wanesheje bitangaje ari tugirire neza
Hallelujah, hallelujah. Ndabizi ko wigeze kuririmba witeka gukora igitangaza. Ndabizi ko wigeze kuririmba witeka gukijije indwara. Ndabizi ko wigeze kuririmba witeka akurihira amashuri wapfumbyiwe. Icyenda na kane yari isigaye nashinye nta rugero. Witeka kwishyurira amashuri urigasha. Urarangiza aragushingira. None uraganje ariko waribangiwe. Kandi wararirimbye uravuga uti ndashimira Uwiteka wanesheje bitangaje. Unyijije akabandokora urupfu rukomeye gutya. Nzamukorera ariko none wasubiye inyuma. Ene dekita. Ni edala shelai. Bibo. Bagasubira mu bizira bari bararetse, bagasubira mu busambanyi yarabahaye inshingano z'umurimo, bagasubira mu bizira Uwiteka yarabarokoye. Yeye. Uwiteka arihagurukiye, araje arebe nimba koko ibyo bakuvugaho ko ari ukuri. Ariko garukira Imana nawe irakugarukira. Abisiraheli ngo baratatse batakira Uwiteka. Ubwo bari barabuze aho kwihisha. Barakoze ibyangwa n'Uwiteka. Ngo Uwiteka bahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka 7. Ngo nuko Abamidiyani banesha Abisiraheli. Batera Abisiraheli gushaka aho kwihisha. Mu bihanamanga byo mu misozi no mu mavumo no mu bihome. Kandi Abisiraheli bana yo mu ijuru tugire neza barangizaga kubiba ngo Abamidiyani bakajyamo bakaribata. Hari ibyo umwanzi wawe yari base kuko utabaye amaso. Enedekita watatira isezerano. Ani guha ubucuruzi mweneda. Uracuruza urangije uribagirwa. Subira mu busambanyi wari wararetse. Amafaranga yo gutanga icyacumi urayarekuye ahonga indaya. Yewe wa mukobwa we, Imana yaguhamagaye ikwishimiye kugira ngo uyikorere. Irangije iraguhamagara uri hano uvuga ko utazasubira mu zaha. Sorry, yakurinze kurwara sida. Ariko none urangije wasubiye mu busambanyi warirengagije. Ariko Imana uko yahoze kera. Nanu uyu munsi nikwiri n'Imana ireba, n'Imana imenya byose, n'Imana ikora imirimo, n'Imana itegeka ibitariho bikabaho. N'Uwiteka wakuregera akagukura ku musozi uriho, ariko serawo gukuraho gute ko yakubuze se. Abadayimoni ko bakwihereranye bakagujyana mu zaha bakagukura mu byizerwa. Nyemera rugarukira Imana mwene data, nawe irakugarukira. Uwiteka ateze ibiganza. Kudeshe kita kugira ngo akugirire imbabazi. Imbabazi z'Uwiteka ziracyariho. Kandi ijambo ry'Imana riravanga Uwiteka azabe. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Yesu adufashe cyane. Uwiteka azabe. Uwiteka azabe. Arakuzi ibyo ukora. Arakuzi intege nke usigaye urimo. Yigeze yabwira rimwe itorero rimwe mu byahishuwe ngo ryari itorero rifite imbaraga. Ariko igihe kimwe rirangije biza guteshuka rireka urukundo rwa mbere ry'Iraodokiya. Imana yo mu ijuru irangije irababara cyane ibatumaho, ibabwira amagambo akomeye, ibabwira ko izaziga kuri igiterako cy'amatabaza hacyo, kuko baretse urukundo rwabo rwa mbere. Baretse urukundo rwa mbere bayoboka intege nke bagwa mu zaha. Barasha nta kindi cyaha runaka bari barakoze, ariko kubwo kureka urukundo rwabo rwa mbere bakareka urukundo abafashaga bakabireka. Abari barakoze ibintu byiza bakora umurimo w'Imana babivamo, Imana irangije irababara. Niki gitumye Uwiteka Imana babara? Niki gitumye Imana yo mu ijuru ikureba yakwitegereza igasanga wasubiye inyuma? Mwene data garukira Uwiteka. Mana itugirire neza,
cyane iryo torero bibiriva ngo ni torero ngo ni mu bice bitatu by'ibyahishu arabango bandikira marayika w'itorero gisaruduti ufite imyuka ndwe imyuka ndwe y'Imana n'inyenyeri ndwe aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri akazuyazi ya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabanye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye nuko ibuka ibyo wakiriye nibyo wumvise ubyitondere kandi wihane ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira icyakora ufite amazina make y'abisarudi batanduje imyenda yabo nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane Yesu atwiteho kandi adufashe iri torero ni itorero ngo ry'isarudi aba bantu nabo bari abantu babanaga n'Imana ryari itorero rimwe uwiteka ariburira arahaguruka abimenyesha namwango ujye uba maso Yesu atugire neza kandi adufashe mwene data warahenebereye usubira inyuma ariko agarukira Imana garukira uwiteka nawe arakugarukira garukira Imana Imana ni inyembabazi yuzuye kugira neza kwinshi n'imbabazi zayo nagiye mbona Imana mu buryo bugiye butandukanye Ana yabanye nanjye. Yabanye nanjye kuva ndi umwana muto irandera irankuza. Ntukarire ngo wihebe. Kuvuga ngo nzabaho gute? Muri ubu bupfubye ninde wandengera? Ninde wamfasha? Yesu arandera arankuza. Nca mu nzira zikomeye cyane. Kuko ntigeze nderwa. Abyara abana bagiye batandukanye. Ariko ndashimira Kristo Yesu ko yambabariza. Haleluya. Ndashimira Yesu ko naje imbere. Mfite amenyo yose yuzuye akanwa. Nta musinzi wankubitse icupa ngo rivemo. Kandi rwose hari ibimenyetso byabigaragazaga. Nari mubi cyane ariko Uwiteka yampinduye ubwoko. Ubu ndi ubwoko Imana ishimwe cyane. Nimba ubwami bwo mu ijuru. Nuko hamubakore no havuga icumi n'umurongo wa 20 bakore no bambere ubwami bwo mu ijuru cyangwa ubwami bw'Imana ntabwo ari ubw'amagambo si ukuvuga Yesu gusa abavuga ngo mwami mwami si yo bazinjira mu bwami bwo mu ijuru ngo ahubwo keretse abakora ibyo data wo mu ijuru ashaka ko mbe nabo ari bo bamusenga Yesu atugire neza kandi adufashe cyane Bamaso kandi usenge. Garukira Uwiteka nawe arakugarukira. Ibyo byahabasayemo nubwo bizaba bingana bite, nanjye Yesu yarambabariye nawe yakubabarira. Garukira Imana, reka kwicira Uwiteka. Uvuga ngo Imana ntiyambabarira. Nanjye se yanyemera, nanjye se yankunda, nanjye yampindura ubwoko, ko nari nyizi nkayireka. Ugarukira Uwiteka mwene data, nawe arakugarukira. Yesu atugirire neza niswe izina nitwa Mukareberaho Petronil nibagiwe kubibutsa amazina niswe izina maze gukizwa undi wabagango cya gicu cya kigore cya kinyabibiri kubera amahane no kurwana narigize ishyano narigize iki nta rukundo nari nararetojwe sinari nararezwe ndangije nanjye nkuranyo Muranumva yuko ngomba kwitabara igihe cyose umuntu ansagariye nkumva yuko ngomba kurwana. Murandi mubi cyane numva ntawangiriye ibambe narazwe mu ngo zitari nyanyishi. Muranumva nubwo ntawangiriye ibambe nanjye ntabambe nzagirira abandi ntambabazi nzabagirira. Ariko Uwiteka yokabza arampamagara amagakiza. Gihe ibintu byajyaga birara bindiga abadayimoni bari baranterereje kumwe imiryango ikora ibintu runaka kwa sogokuru ikajya birara biniga
bahamba data baduhamuriraho ibintu kumwe bahamba ngo abana bahambye umuzehi ndangije nkajya murabiniga ngeza mu gihe runaka biniga nyobaka inzira zose zishoboka mbi nta mahoro nigeze mbona mu bapfumu ntayo nahaboneye genda nivuze ngo numve ko nakira ibyo bintu biranga sinakira ariko Uwiteka ndamushimira yuko abyara arangije arankiza ama mahoro yo mu mutima ubu ndaryama ngasinzira nkabyuka nanjye nitwa umubyeyi tekereza itekerezeho ibuka ibuka ubwira Imana ngo mana numpa abana nzagushima Uwiteka akaguha abana akakumara umubabara kongera akagura umuryango ariko uyu munsi ukaba wigometse cyane Abisiraheli ugira ngo bajya kwihisha ijisho ry'Uwiteka waryihishira hese ko bagiye kwihisha mu mavumo no mu bihanamanga na hehe hose n'ahantu abantu batabona ariko ijisho ry'Uwiteka ryagendanaga nabo rikabareba aho bihisha Imana ikabareba ariko igihe kimwe babonye yuko bananiwe barongera batakambira Uwiteka Uwiteka batumaho umuhanuzi arabumva abakiza mu makuba yabo n'ibyago byose abahamagarira Gideyoni mwene Yowasi mwana wari uciriritse marayika ngo aramureba ari munsi y'igiti asekura ingano mu muvure aramubaza ngo yewe Gideyoni we yewe Gideyoni we wa munyembaraga we Imana yitegereza Gideyoni Gideyoni Imana nanjije iramutuma ariko Uwiteka amubonye amubona mu imbaraga Uwiteka ntazakubaza imbaraga udafite we wirinde icyaha mwuka wera kuyobore uku kwe gukorera Uwiteka kuko nitujya mu ijuru tuzaherekezwa n'imirimo Yesu abagirire neza Imana yo mu ijuru babe hafi kandi babe bugufi zina ry'Imana Yakobo ribohereze gutabarwa Yesu adufashe cyane mwene data ese ko wumvise yuko ukwiye kugarukira Uwiteka nawe kukagugarukira nk'uko ababisiraheli bari barataye Uwiteka Uwiteka naho wamwihisha ujye mu nzu gukumva yuko wenda yakureka ntabwo azakureka ijisho rye rikuriho ukajya mu busambanyi ukagira ngo azakureka ntabwo azakureka ijisho rye rikuriho ukajya mu bugome ukagira ngo azakureka ijisho ry'Uwiteka rikuriho ukajya mu nzangano ukagira ngo azakureka ijisho ry'Uwiteka rikuriho nyabuneka va muri ibyo bihanamanga urimo va muri ibyo bihanamanga va muri inzo zaha va muri inzo bizira garukira Uwiteka Uwiteka gufitiye ibambe n'imbabazi nyinshi bihanamanga ni iki bihanamanga ni inzo zaha urimo wihishemo ni iki gitumye wihisha Uwiteka ni iki gituma wamuretse Nicyo gituma utamugarukira ko nawe yiteguye kukugarukira Yesu natugirire neza cyane Nicyo cyatumye utangiza iby'umwuka ukaba ugiye guherutsa iby'umubiri Nicyo cyatumye ureka isezerano wari warasezeranye n'Uwiteka Imana ukamutenguha kutigeza gutenguha akakurindira no muri ibyo biburimo garukira Uwiteka nawe arakugarukira Yesu atugire neza kandi adufashe Murarembye yigeze aririmba aririmba aravuga ngo Imana ni igitare gikomeye ngo yambereye ubuhungiro aravuga ngo ku manywa ambera ubwugamo umumvura ambera ubwugamo mbese no mu zuba nabwo akakubera ubwihisho uri muri hisha hehe wagarukiye Uwiteka va mu buvumo bwiza va muri ubwo buvumo urimo bwiza hindukira garuka Imana idufashe kandi tugirire neza Yesu nadukomeze kandi Imana y'amahoro nitugirire neza nimba wibuka ko Uwiteka yagize kuba yakugirira imbabazi ukabizi neza arabaye nk'ababisiraheli bageze hakurya bakaririmba iyi ndirimbo Mose yateye Miriyamu mushiki wa Aroni arahaguruka abadamu bose barahaguruka bahagurukana ishakwa abandi bahagurukana gitari sinzi ibyo bahagurukanye ariko bararirimbye Miriyamu akajya yikiriza akavuga ati farashi yo farashi farashi yo Uwiteka yanesheje bitangaje farashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja Yesu adufashe
kandi aduhire cyane murakoze ubutumwa hari icyo utoyemo iri jambo hari icyo rigufashije nakubwiye ngo garukira uwiteka nubwo ibyaha byaba byatukura tukutugu uwiteka arabihindura umweru bise na sherege uwiteka yiteguye kukugirira icyizere ntabwo wakoze ibyaha kundeza nta nubwo wakoze ibyaha kurenza abanyarwanda nubwo uri mu gihugu runaka uwiteka aragukunda gufitiye imbabazi mbabazi z'uwiteka uzi igihe umaze ku isi ariko ikishigaje ntacyo uzi uzi imyaka umaze urayizi neza njyewe ntabwo nayirondora ngo nyimenye ariko Yesu arayizi ariko iyo ushigaje ntayuzi wampa ngo iyo ushigaje ikaba imyaka myiza y'inyongezo ku buzima bwawe ukorera uwiteka umwumvira kandi wibuke benshi bapfuye wowe ugasigara wibuka byinshi byagiye bibaho bibi ukabisimbuka ibuka ibyo uwiteka yagusimbukije ibuka ahantu utari kurenza uwiteka akakurenza none uyu munsi wa none giri uwiteka icyizere garukira uwiteka nawe arakugarukira Yesu adufashe kandi Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane murakoze Imana ibahire kandi uwiteka barengere nitwa nyine amazina Mukaro Petronina nimero yanjye ni 0788 51 89 shalom shalom Mana data wa twese turagushima tugushimiye ubuntu n'imbabazi zawe senge ubwoko bwawe buri wese uzumvira ijambo mwami n'ubuhamya bizagira wa muvana nawe bimugeza kandi nyakubawa urusheho gutabara abanyarwanda n'abanyarwanda kazi dukize iki cyorezo kinanije abantu mwami senge n'abanyamahanga i Buganda Tanzania Kenya Mana no mu bindi bihugu by'Uburayi bidukikije aho hose ugera ukora umurimo wawe tanga agakiza kubaguye ugarura abantu bawe abatarakizwa bahagakiza uyerekane mukiza w'ubugingo urakoze ugize neza bana natwe uyerekane mukiza ugize neza ni mu izina rya Yesu amen.